Nari nagiye kwirebera umuhungu ushobora kutabanza. Nari ni umuhungu ukumva ibyo babandi baba bari aho. Ngo yewe papa, yewe mama, udafite umwanya wo kuba wakwivira iwawe, ushobora kohereza umwana iwawe, tukamwongeza tukanamwongeza bongo. Kandi njyewe nabibasha burya njyewe. Tuziba nakumvisha. Za nkweto zacitse, turazidoda zikaba nshyashya. Manzi nizi. Yewe uhamagaye, nta uhamagaye ra. Za nkweto. Ese muko ko ndeba wambaye inkweto imwe ugiye gucirira imbwa? Ariko rwose Imana wagira ngo hari ukuntu ibigenza. Njye buriya rero hari ukuntu nsigaye nkominikana nazo nkanyura n'inzira abo zatikiho baciyemo. Nshobora kuba nagufasha koko se? Nicyo kintu njyewe nkora. Nagufasha nka kumafara. Urashaka kubyuka untera umwaka use muri iki gitondo? Bose ntago ntera umwaka nako ntago nongera kukureba. Ejo buri wehe umaze kwibyimbya ku buryo usigaye wifata ukagira utanambwiye ngewe. Ari njye nawe bose ni nde? Ni wowe bose, ariko nari nagiye gushaka abakiriya nkorera za se. Wumva ukifata ukanyiriza ubusa njye ni bose ngewe? Wowe ukanyiriza ubusa si njye wa? Bose ariko wari wambwiye yuko ejo utazarya Ubundi nkahita mvuga ngo ubutari burye mu rugo ngo ubwo nyine urarya ikintu ahandi nkanga guteka nkahita njya kureba babakiriya muri bayasi serivisi yanjye y'inkweto. Serivisi? Serivisi sibyo nibi? Se bose ujye umbwira yuko wize. Cyane ryega kirimo bivuga igifaransa icyongereza n'ibintu byanjye. Nisobanura ukoresha telefone nk'iyi ngiyi sutarisi. Wabibasha se? Ntabwo bivaho. Kinarize cyane buriya ngenda mbizi cyane. Buriya nabyumvaga nicishaga bisobanuye ko wari wagiye gushaka aho ugabuza mu ngo za rubanda. Nicyo bivuze. Sha ahubwo bose nubwo nseka nawe naho ubundi sha sinzi. Ikizi? Niriwe nzenguruka mu bakiriya banjye mbegereza serivisi.
Serivisi? Serivisi se nibi? None se suzi uko abakiriya babuze rega nanjye mba ndimo ndashaka icyerekezo boss kwicara aha ngaha bikagera nimugoroba n'igiceri kijana nakoreye ariko none ndimo n'abagezemo kugira ngo nyine barebe yuko ibyo nkorana na benshi ubwo se abakiriya wagenda kwasa mubabwira ngo ukira naragendaga nyine manuka mu gahinga ndimo ndavuga ngo ehehe ni za nkweto zacitse manzi ndazidada zigahinduka nshyashya
Nibi nabanejo nkaza zaracitse cyeke kwa kimara uko gisa nyenyenyenye ubu nico cyatumye jo wirirwa ubungera wagiye utanambiye wowe nose boss ni wewe boss ni nje boss ibintu ni bibi mwiruka rero nose muturumbura ubu urabizi yuko kwa runyirukanye nabaho erega urabizi yuko abakiriya banga babaye ikibazo n'inkweto zitagicika boss ngomba kwimanukira nkabigereramo byibuza nkagabanya ibyo bicuro nkareba niba nange hari ukuntu nakwinjiza erega nange mba nyeneye gutera imbere hari izo ngofero zimeze nk'iz'abantu mfite imbere wowe utoka Gakire umukire. Salam. Igikobwe. Umeze ute cyagikobwe? Ariko twe giye barakuri. Telefone ntuyitaba? Umeze neza igikobwe? Umeze neza. Ayayayayaya. Ntabwo wamagaye ngo negurira ahantu heza. Harateguye ariko. Cari ari cyo kunywa tuganire. Nahateguye kuva kare. Rwose ibintu byawe byo. Nuko nandi kuri telefone. Igikobwa mba nakubuze. Mamburi hehe. Telefone nifata, Mhm. Nize neza. Oya. Mafarida. Nuko nakonenti kuri telefone ahubwo sinzi ukuntu mbuze. Manaje akazi nawe na matelefone, Manaje se n'utajya kuri telefone? Oya ari kuri subiyo gakinyage gakire nkwamagaye ngakubura bumva. Nyine mbabarira tu. Kabisa cyo kuma rero se urampfundurira fundura uvange byose nta kibazo zose nzivange mpanga sikubaba niguriye wowe nuko ndikekera urese bira muri aka gitasi kana kibazo aka kare kare ngaho tworoherane mfashe kanze kuvangira nakusha kunkuru umunwe wa cyane ayo iyo waje mu rono akantu ko kuba muri ibindi yange umva suwe na kintu mubona mu bye brari rwo none ayo ari ko mvuze wewe na gomo se oya na kibazo wewe meze neza. Meze neza nyine riragenda. Gusa nyine ari gahunda cyangwa dupangira iseri. Azi wumva se udi. Abakobwa nk'abo bafite ubwenge. Mba narabuze. Ubundi wowe twarahuje kabisa. Gusa nyine iyo gahunda iri seri. Nta bintu by'imikino nyine. Ugomba kugira na gahunda iri seri. Ntange nka gakire nyine. Nta wundi muntu wagira gahunda iri seri. Ese ubundi umuntu utashiriye. Nyine urabizi tugihura twarahuje nyine nyine uri umusore usobanutse haye uri umujama nyine tu ndasobanutse kandi nanjye ndi iji ntubibona se niyo mpamvu twahuje sawa nye twebwe neza ntekera se kubona akagize ahanga nyine hano abakiriya bakunda kuza nyine baba bagabo baba bagore nyine hari nakunda kumbaza
Niyo mpamvu nshaka kubikubwira nyine kuko biri serie nawe ubimfashemo. Yes. Nyine ukunda kumbaza ibibazo cya nyine cy'abakobwa. Bakobwa. Nyine bakunda kubimbaza. Bakana baraza nyine abantu kubitaho. Ako kana uko. Akira njega nibaza kukabari na nicyo kintu mubura. Kimubura umuntu wakeneye umuntu nkawe umufashe kuruhuka space yazibagize nyine ahubwo mbaza ngo niye mpamvu tubana bikora niye mpamvu se nyine boso hano ntabwo abyikoza mana bebe tuzi se akibe ubwo ndumvine nyine biraza gusobanuka turi kundi tubigenza sawa nyine subona hari ikintu cyananira oya nyine Urumu sore ufite amafaranga nanti. Yes, ko mwigakire. Mwigakire umukire nyine. Ah, wingute je ruko dushye. Ah, twingi cyo. Tragisolvinga vuba cyane. Vuba? Yes. Nkaryari subwo. Cyaba gisabwa ni iki? Na amafaranga. Nyine byose birakenewe ariko icya mbere ni amafaranga. Amafaranga yo kwa Gakire se mubizi. Amafaranga. Amafaranga kwa Gakire rwose. Sinzi ukuntu nabikubwiye. Nyine ni nk'umuhanda w'ibitaka mu mpeshyi urabizi ntabwo ujya ubona ibitaka nyine mu kungu. Ni ka amafaranga iwanjye ameze. Ese nk'ubibona ukuntu mba mpagaze. Ibirombe. Nawe urabona ko nakuguriye nyine akantu. Kujya tubivuganeho nyine. Kararyoshye kabuzwa n'iki se njye wakakuguriye aa abishinga kugigeranya zaho oya basi bikorera ingiye ndo urabiza ariko basi gaterure cyaka no gasoma basi nawe musomye uribuka ko ejo aribwo nzataha yo mwana wo harya n'ejo yo mwana we uzi ko wambereye umwana aho abandi nababuriye wowe warahabaye aho abandi nari mfite nabuze wowe warahahagaze ntabwo nari kugenda niko kwambera amashuri azatangira mwana we urakoze wagize neza warangwajije iyo ntari kukubona ntabwo atege nari kugira ariko warangwajije mu mbaraga zawe wagize neza wabaye aho abandi batabaye wambaye hafi uzige neza mwana we kandi uzagira ubwenge nuko urambabaje we numvaga nshaka ko twigumanira ariko kubera amashuri ugiye gusubirayo nta kundi ariko nani zaguha ubwenge cyangwa nabikoze kubera wowe cyangwa nabyikore nabikoze kubera umwari w'ibwana cyangwa uwaje arabinsaba arambwira ati Gakire amafaranga ufite n'ukuntu wambara ntabwo mbikwemerera kuba muri noti